mama wa Poli ntabwo ari hano ari hanze ariko dufite na nyina wabo ari nawe mukuru umubyeyi wacu twese ariko siwe duhe ijambo uyu mwanya turaza gukomeza mu kanya gatoya ariko wera mba hafi ubwire ndagira ngo babana Burudoge yaratubwiye ababyeyi babo bazane hano babana bariya bana ba nyakwigendera uyu munsi duherekeje ariwe Tuyishime Joshua ndasaba abana be ko bahaguruka muze hano mama muze hano harimo n'abatari babazi ndagira ngo nabangaba twabishimira naba umuvandimwe Asisi mu kanya twari turi kuganira n'abantu baravuga ariko nubwo onya kugendera giye ari muto ariko dushimye ko asize imbuto tiburya kugendera umusiribateri cyangwa nta kintu usize uzibukirwaho cyaba ari ikintu kibi cyane uzimeye asize umuntu yunganiye umuntu abazimeye ariko hamwe n'aba bana beza manura gutya sha bakurebe nawe manura sha Rewe na wala anatela wa kwishi. Nagira ngo aba bana Burudoge ubutumwa atanze aba bana baje Poli tubibuke tubafashe tubabe hafi tubabungabunge ndagira ngo mbabwire burya umuhanzi ni nk'umuhanuzi muhanzi ntapfa hari ibihangano bye byahanzwe yasize n'uyu munsi biri gukora ndagira ngo nk'uko Uwera Jean Maurice ari we ucunga usigaye nk'umuryango acunga inyungu zawo azadufasha ibihangano bya se uyu mwana aho biri hose azabikusanye bizaba rero kugeza barangije kaminuza bose bashatse abagabo urabona ko ari abakobwa kandi bazashyingirwa kandi bazatungwa n'ibihangano bya se imyaka 33 yakoze aba bana bizabafasha ubutumwa twatangaga rero twagira ngo n'umuntu uzaho biri hose ibyo bihangano abitwegereze hafi mufite gahunda yo kubicuruza mu buryo butemewe aho biretse tutazabona urubyiruko asize rushonje tukabyibagirwa kuko ubu twebwe turaza tugashyingura twamara gushyingura tukagenda tukabyibagirwa na ya marira twarize twaririye mu nzira twaririye mu muhanda kandi ni byiza tugaragaze emotion zacu ariko tubyibagiwe twaba twibagiwe aba bana ntabwo twaba twibagiwe Jean Paul ahubwo twaba twibagiwe izi mbuto ze twaba twibagiwe n'abariya bafasha be aba bana ntibarashobora kuvuga ndagira ngo tubasabe bicare ndagira ngo bicare ariko ndasaba uriya mama uyu ni fefe aze ndashaka kumuha umunota umwe wo kuvuga abandi mama w'ufura y'umwana wa jeri kristari wabonaga aho ngaho joshua twabineye muri 2009 dukunda imyaka ibiri tugira ngo turabyarana anyway yambereye umubyeyi mwiza nka papa w'umwana njyewe n'umwana wanjye turamukunda twifuza ko yabare aho yagiye haba heza kuri we nta byinshi byo kuvuga murakoze
Arakoze, arakoze, tufate Sharfa. Sharfa, Sharfa. Ase ariwe mama wa Crew. Crew. Yeah, yeah. Sinzi. Usa la bashimira mwese. Mwese urahangana bashimira. Mwese, Imana ibo umugisha. Yakundaga abana be. Cyo nicyo muzi wa cyambere. Imana ya Imana yamuhaga abana basana kuko yari umutima we kubana. Yakundaga abana be cyane kandi imana yifuza ko uwo mubano w'abana wakomera kurushaho. Wakomera kurushaho ko n'abana n'ubundi bari talented nkawe. Bafite tala ikomeye nk'iyi. Ubibona bakiri batoya. Bafatanije bakora ku kintu kinini kirenze n'icyase yakoze. Icyo ni ikintu nifuza kandi ni ikintu mugomba kudufashamo nk'ababyeyi n'abavandimwe. Even the platforms everywhere. Mukadufasha abana, you know? Mukabadufasha. Namwe nabanyu pori araba basigiye eh nabe twenye tuzabaye namwe mu barere mufitemo inshingano mwese ko muraha nawe umuhaye igihumbi ndayibonye nawe urumubyeyi we urumubyeyi wabo yeah so ndabashimye nta kindi arukire mahoro twamukundaga cyane ariko Imana yamukunda kuturusha kuko niyo mukize kuri isi. Natwe igihe cyacu nitugera tuzagenda duhure nawe n'abandi bose kuri ubu ngubu kabisa. I'm just lost of words, nta yandi magambo uretse kwenda kuba nanyuzwe namubonye, you know, muri iyi si kuko tubayemo twese ni isi y'ibibazo, you know, ni isi y'ibibazo, ariko byibuze urukundo nirwo runesha ibyo bibazo byose. Turahanga kubera urukundo twese, reka turugumane. Murakoze cyane. Arakoze Sharifa, aduhaye ubutumwa bwiza. Nyaboneka iyo tala y'aba bana ba Jepoli tuyibungabunge kugira ngo izabyare umusaruro. Dusigaranye iminota mike yo kugira ngo dukore umuhango wo gushyingura, kugira ngo dutahe hakiri kare, kugira ngo n'abaturutse kure babone uko bagera mu rugo amahoro. Reka nsabe mbere yuko umubyeyi wacu avuga, reka nsabe umuntu umwe urangizanyije na Jepoli muri iyi minsi wo muri Demen, manager wa Demen. Manager wa Demen arahari? Manager wa Demen, nsabe. Kandi turagenda dukoresha agahe gato kugira ngo mwiriwe neza. Mbanje kubiranganyisha mwese. Amazina yanjye nitwa Safi Eric, ndi hano mpagarariye mukuru wanjye utari i Kigali, benshi bamuzi nka Badrama. Yampaye ubutumwa kugira ngo mbubasangize mwese kubw'umuvandimwe wacu Jay Polly. Tuze tukimukeneye twese, tubuze yari agifite byinshi cyane byo gukora, gusa icy'ingenzi kiruta ibindi byose ni uko ibyo yakoze, ibyo yakoreye Abanyarwanda, ibyo yakoreye twese hano muri rusange, mbifata nk'aho bihagije cyangwa tubifata nk'aho bihagije ku buryo impanuro yaduhaye mu bihangano bye, inama yatugiriye mu bihangano bye, tuzigendeyeho cyangwa se tuzumvishe neza zagira icyo zitumarira, kandi nawe ahari bikamufasha kuruhukira mu mahoro. So ni muri urwo rwego ubwo Badrama yamenyaga ko umuvandimwe Jay Polly yabashije kudakomezanya natwe muri ubu buzima, byaramushenguye cyane, biramubabaza. Twabashije kuvugana kuri telefone ariko ntago byari bimworoheye, gusa
mu gucunguza uburyo umwete yabashije kumuha ubutumwa buvuga ngo Jay Polly yaradufashije twese nk'Abanyarwanda ariko nubwo agiye adusigiye umuryango adusigiye abana twakomeje kubivugaho ariko uwo wese n'ubundi ndatekereza ko mu gihe tugifite Christian Crow ntabwo twabuze Jay Polly turacyamufite turacyari kumwe nawe so icyo asaba muri rusange ni uko abantu bari muri showbiz ababanye nawe nawe hano muri rusange twasigara twita ku muryango wiwe tukamwereka ko ibyo yakoze atabikoreye ubusa kandi ko ahagiye abasize ari umuryango kandi utazamutenguha so umwanya muto ariko reka twifurize Jay Polly kugira uko ridashira umuryango wa Demen muri rusange turi hano tukomeje gushyigikira umuryango wa Jay Polly usigaye igihe cyose bazadukenera nta nubwo ari ngombwa ko badukenera ahubwo turahari igihe cyose mukomeze mwihangane murakoze murakoze cyane reka nsabe mama agaruke ntacyo narenzaho cyane ku byo murumuna wanjye avuze n'abandi bavandimwe gusa ndabashimira ukuntu mwatubaye hafi ukuntu mwadutabaye ingeri zose kandi Imana ibahe umugisha Imana ibagirire neza Imana ikomeze kubarinda kandi aho muri nk'uko babibabwiye tujye dukomeza kuzirikana abana Josué asize kandi nanjye bayonijeje abakazana bacu ko nzababa hafi ngafatanya nabo kurera bariya bana tugakomeza kubana ndetse no ku mashuri tugakomeza gufashanya murakoze Imana ibahe umugisha aba bastari nabo bamaze kwizeza abana ko bazakomeza kubaba hafi Imana izakomeze babashishe Imana izabaha umugisha ikomeze kubagirira neza nta bindi narenzaho turacyari kumwe Imana ibahe umugisha koze umubyeyi wacu ndasaba ngo abanyamakuru bafotora tutigira hirya gatoya nsabe abantu bashinzwe kwigiza wenda barazana iriya stande hafi noneho tusabe umubiri watwishimi Joshua umuvandimwe wacu umwana wacu watashye tumushyigikire tumuherekeze mu mahoro ndagira ngo aho turi twese duhaguruke duhaguruke twakire uriya mubiri umuvandimwe aho turi twakire uyu mubiri saba bawutereke shyire hariya bakurikije ya stande ijyaho sabe ya potre Joseph igira hino